bwambere icyakora ibyo byishimo ntibyamaze kabiri ku munsi wa kabiri w'urugamba tariki ya kabiri ukwakira mu mwaka w'1990 umugaba mukuru Major General Fred Rwisa Rwigema yararashwe araswa n'umwanzi ahirwa inyabwishongwezi abari bamuri hafi bavuga ko ijambo rya nyuma yavuze rigira riti aduyi amenipiga ugenekereje mu cyarwanda bivuga ngo umwanzi arandashe nyuma yo gupfusha umugaba Major General Fred Rwisa Rwigema nibacitse intege bakomeje gukotana barahatana nk'inkotanyi gahunda yari yo gusonga mbere bagafata igihugu nubwo byari bigoye Major Chris Bunyenyezi wahawe ilipeta na Perezida wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni hari nyuma yuko Museveni afata igihugu cya Uganda akuyeho Milton Obote abanyarwanda bari barahungiye muri Uganda n'imiryango yabo harimo Fred Rwisa Rwigema Chris Munyenyezi Bayingana Peter Kayitare Fedasta Paul Kagame aba bose n'imiryango yabo yari yarabajyanye muri Uganda niho bari barahungiye bitewe n'ibibazo by'amacakubiri byari bishyigikiwe na guverinoma yari iriho icyo gihe mu Rwanda aha muri Uganda bahaboneye amahirwe yo kwiga barangije nibwo baje kwisanga mu gisirikare cya Museveni nyuma yo kubohora Uganda Yoweri Kaguta Museveni afatanije na Major General Fred Rwisa Rwigema Major Chris Bunyenyezi Major Peter Bayingana Captain Vedasta Kayitare Intare Batinya Major General Paul Kagame ndetse na Afande William Bagire aba nibo batangije urugamba rwo kubohora igihugu cyabo u Rwanda uretse Fred Rwisa Rwigema wishwe arasiwe inyabwishongwezi uretse Fred Rwisa Rwigema wishwe arasiwe inyabwishongwezi mu minsi yakurikiyeho harashwe abandi basirikare bakuru barimo Major Chris Bunyenyezi na Major General Peter Bayingana ubwo bagwaga mu mutego w'umwanzi irya bega nyuma yo gucika intege kw'abasirikare kubera urupfu rwa Rwigema baje gutana turwana hafi ya Rukomo nimwe mu ntambara mbi cyane zabayo twapfushije abasirikare benshi dukomeretsa benshi so ubwo murumva intambara yakomeye muri make intambara y'amasasu uko yari iteye ntabwo twanganyaga imbaraga umwanzi twarwanaga yaturushaga imbaraga zaba izibikoresho zaba mu bwinshi ariko tukamurusha imbaraga z'ibitekerezo bizima z'icyo turwanira kizima kandi uyu ni General Kabare nawe yarabarimo mu gupfusha Fred Rwisa Rwigema urwa Peter Bayingana Chris Bunyenyezi nyuma y'ibyumweru bitatu gusa ingabo za RPA zaje guhungabana iri hungabana ryatumye ingabo z'u Rwanda zifatanije n'izo muri Zaire ikigari yo Congo zishyigikiwe ndetse n'iz'Ababiligi n'Abafaransa zashoboraga gutsinda urugamba ku buryo ndetse na leta yari iriho icyo gihe yakoresheje ibirori mu gihugu hose byo kwishimira kw'intambara irangiye kwa 20 ukwakira mu mwaka 1990 kwa 20 ukwakira mu mwaka 1990 Paul Kagame wari major yavuye muri leta zunze ubumwe za Amerika aho yari ari ku ishuri maze araritoroka aza kuyobora urugamba rwo kubohora igihugu azana uburyo bushya bw'imirwanire n'izindi mpinduka nshya zatumye RPA itsinda urugamba Paul Kagame amaze kugaruka imiterere y'imirwano yahinduye isura imirwanire isanzwe yasimbuwe n'imirwanire ya kinyeshyamba urugamba rwimurirwa mu bice by'imisozi miremire ndetse hashozwa ibirindiro by'imirwano bishya by'umwihariko icyo mu birunga tariki ya 4 ukwakira ingabo z'abafaransa 300 zaje kurinda abaturage ababo babaga mu Rwanda ingabo za RPA batoye ya 9 zafashe umujyi wa Nyagatare mu ijoro ryo ku itariki ya 4 rishyira kuwa 5 ukwakira guverinoma ya Habyarimana yavuze ko inkotanyi zateye umujyi wa Kigali yahise afunga abatutsi basaga 10,000 n'abandi banyapolitike benshi bo mu bice bitandukanye by'u Rwanda tariki ya 5 kwakira abasirikare 535 b'Ababiligi baturutse muri Congo ariyo yitwaga Zaire baje gufasha ingabo za Habyarimana tariki ya 6 n'iya 7 ingabo za RPA batayo ya 4 zafashe Gabiro ku itariki ya 8 kwakira nyuma y'isibaniro ry'inkotanyi ikagitumba ingabo za FARDC mu magambo y'imena ariyo Force de Armed Rwandaise zariwe icyo gihe zisha abahima 1,000 bo mu Mutara tariki ya 11 kugera kwa 16 kwakira mu Rwanda hakozwe ubwicanyi bwahitanye abatutsi bagera ku 400,000 ku Kibuye ubu ni Rusizi tariki ya 26 ukwakira irya bega habereye urupfu rwa bamwe mu basirikare bakomeye mu nkotanyi aribo Meja Bunyenyezi Meja Bayingana baguye mu mutego wa FARDC ariyo Force de Armed Rwandaise ku ya mbere ubushyingo mu mwaka w'1990
hatangiye intambara yo mu ishyamba ndetse ku itariki ya gatatu ugushyingo mu 1999 inkotanyi zifata umuhanda ujya Gatuna tariki ya 16 ugushyingo Habyarimana ari perezida yemereye amashyaka atavuga rumwe n'ubutegetsi gukora ndetse anavuga ko ubwoko bugomba gukurwa mu ndangamuntu nubwo bitigeze bibaho mu mwaka 1991 tariki y'eshatu Mutarama RPA arizo nkotanyi zahinduye isura y'imirwano igaba igitero gikomeye mu duce rwa Gatuna Kaniga mu rwego rwo kwima inzira ibikoresho by'ingabo za AFAR ku ya karindwi Mutarama abanyarwanda benshi bakatiwe igihano cy'urupfu birwa ibyiso by'inkotanyi tariki ya 26 Mutarama APR tariki ya 26 Mutarama RPA arizo nkotanyi zafashe umujyi wa Ruhengeri zifungura n'ifungwa zari ziri muri gereza kwa 16 Nzeri mu mwaka 1991 habayeho imishyikirano ya leta y'u Rwanda na RPA arizo nkotanyi ibera mu cyahoze ari Zaire ni Kongo y'ubungu mu mwaka 1992 muri Werurwe hashinzwe ishyaka rya CDL hicwa abatutsi bagera kuri 300 mu Bugesera muri Gicurasi igitero gikomeye cya RPA cyafasha amakomine amwe n'amwe cyatumye abaturage basaga 3500 bava mu byabo mu mwaka 1993 ku itariki ya 8 Gashyantare RPA yarizo nkotanyi zigaru gice kinini cy'igihugu ziza no gusubira inyuma mu rwego rwo kumvisha amahanga ko abatutsi bakomeje kwicwa urubozo n'ubuyobozi bwari buriho naho tariki ya 28 Ukuboza batayo ya 3 y'ingabo za RPA yarizo nkotanyi zageze Kigali hari mu rwego rwo gushinga guverinoma y'inzi bacyuho yari yemejwe n'amasezerano ya Arusha izo ngabo zamazemo igihe mu mwaka 1999 tariki ya 6 Mata indege yari itwaye perezida Habyarimana yahanuwe saa 2 n'igice z'ijoro ubwo yagarukaga i Kigali igiye kugwa ku kibuga cy'indege cya Kigali i Kanombe Habyarimana apfa na perezida w'u Burundi wirukaga na Byimana Cyprien bapfiriye rimwe bavuye i Dar es Salaam muri Tanzania niho hari habereye inama y'akarere ku ya 7 Mata minisitiri w'intebe muri leta ya Habyarimana Uwiringiye Imana Agata n'ingabo 10 z'ababiriki zamurindaga barishwe icyo gihe genocide yahise ishyirwa mu bikorwa tariki ya 14 Mata ububiriki bwategetse huti ingabo zavo kuva mu Rwanda no mu ngabo za Loni ku buryo kugeza kuwa 20 wa nyuma yari amaze kuva mu Rwanda ku itariki ya 18 Mata inkotanyi zafashe radio yirwaga RTLM yashinjwaga gukwirakwiza umwuka mubi n'urwango mu Banyarwanda ku itariki ya 19 Mata i Butare aho perezida Sindiko Bwabo Theodori wari warasembe perezida Habyarimana avuka yatanze ibwirwaruhame ishishikariza abaturage guhaguruka no kwica abatutsi bidatinze umuntu utarushyigikiye uwo mugambi nawe yahise atangira guhiga ubukware aricwa kwa 21 Mata inkotanyi RPA zabohoye ibyumba tariki ya 21 n'iya 22 Mata akanama karoni gashinzwe umutekano mu mwanzuro wako w'1992 kategetse ingabo zayo kuva mu Rwanda hasigara 270 gusa ku itariki ya 30 Mata RPA yagenzuraga umupaka wa Rusumo uherereye ku mupaka wa Tanzania naho tariki ya 16 Gicurasi inkotanyi zafunguye umuhanda wa Gitarama Kigali kwa 22 Gicurasi inkotanyi zafashe ikibuga cy'indege mpuzamahanga cy'i Kigali n'ikigo cya gisirikare cy'i Kanombe tariki ya 29 Gicurasi inkotanyi zafashe umujyi wa Nyanza ku itariki ebyiri Kamena inkotanyi zabohoye Kabgayi ku itariki ya 16 Kamena inkotanyi yafashe umujyi wa Gitarama kwa 21 Kamena umwanzuro wa Loni wa 1929 ingabo za mbere z'Abafaransa zageze ku mipaka y'u Rwanda na Zaire ariyo Kongo ku itariki ya 28 i Geneve mu Busuwisi Loni yashyize ahagaragara raporo yemeza ko mu Rwanda harimo gukorerwa genocide y'Abatutsi tariki yenye Nyakanga inkotanyi zabohoye umujyi wa Kigali nyuma yo kubohora umujyi wa Butare ku itariki 6 uko kwezi guverinoma yari iriho yahise yerekeza mu buhungiro muri Zaire ariyo Kongo y'iki gihe kwa 14 Nyakanga inkotanyi zabonye umujyi wa Ruhengeri naho kwa 17 Nyakanga inkotanyi zongeye gufata umujyi wa Gisenyi ku itariki ya 19 Nyakanga hashinzwe guverinoma y'ubumwe bw'Abanyarwanda ibi nibyo bikorwa bitandukanye by'ingenzi byaranze urugamba rwo kubohora igihugu nubwo uru rugamba rwatangiriraga Gitumba hari n'ibindi bice by'igihugu byafashije inkotanyi kuhatura
ngo sitegure urugamba rwazo neza. Hamwe muri aho ngaho ni ku murindi wa Byumba mu karere ka Gicumbi. Tariki ya mbere z'ukwezi kwa 10 mwaka w'1999 nibwo inkotanyi zatabaye u Rwanda ziturutse muri Uganda mu ntambara yo kubohoza u Rwanda. Bivugwa ko abasirikare barenga 400,000 bari bayoboye na Major Fred Rwisa Rwigema baguwe gitumo n'umutwe w'abasirikare b'u Rwanda. Bari bari hagati y'icumi na 20 bari ku mpaka wa Kagitumba. Intwari z'u Rwanda ziri mu byiciro bitatu aribyo Imanzi, Imena n'Ingenzi. Icyiciro cy'Imanzi nicyo cyiciro cy'ejo. Icyiciro cy'Imanzi nicyo cyiciro kiri hejuru kikaba kigizwe n'intwari zaranzwe n'ibikorwa bidasanzwe birimo no guhara ubuzima mu rwego rwo kwitangira igihugu. Naho icyiciro cy'Imena kigizwe n'intwari zaranzwe n'ibikorwa by'intangarugero birimo kwitanga. Intwari z'u Rwanda zaranzwe n'ibikorwa by'uburwari byari bigamije kubohora igihugu. Imanzi uru ni urwego rurimo intwari zitakiriho. Urwego rw'intwari z'Imanzi ingabo itazwi izina. Ingabo itazwi izina yatoranyijwe mu zindi ngabo zemeye guhara ubuzima bwazo kandi zitabashije kumenyekana ku buryo bwihariye. Ingabo itazwi izina ihagarariye ingabo zose z'u Rwanda zaguye ku rugamba cyangwa zashoboraga kurugwaho mu gihe cyahahise icy'ubungubu n'ikizaza zirwanira igihugu. Imva y'ingabo itazwi izina ni ikimenyetso cyo guha icyubahiro cyebuje abana b'u Rwanda bitanze baharanira guhanga no kwagura u Rwanda ubwigenge n'ubusugire bwarwo. Major General Fred Rwisa Rwigema yavukiye mu karere ka Kamonyi mu ntara y'Amajyepfo ku itariki 10 Mata mu mwaka w'1957. Yashakanye na Jeannette basezerana kwa 20 Kamena mu mwaka w'1987 aribo Gisa Junior na Gisa Teta. Yatabarutse kuri ebyiri Ukwakira mu mwaka w'1990 yari amaze gutangiza intambara yo kubohora u Rwanda. Mu bwana bwa Fred Rwisa Rwigema yakundaga kwibaza icyatumye iwabo bava i Rwanda n'icyabuze kugira ngo basubireyo. Mu mwaka w'1974 nibwo yiyemeje kureka amashuri asanzwe ajya muri Tanzania gukurikirana imyitozo ya gisirikare na politike. Mu mwaka w'1976 yayikomereje muri Mozambique. Fred Rwisa Rwigema yagiye agira imyanya ikomeye muri NLA nko kuba uwungirije umugaba mukuru w'ingabo Department Army Commander, Ministry wungirije w'ingabo, Department Ministry for Defense, n'umugaba mukuru w'imirwano, Overall Operations Commander. Muri iyo mirwano yose mu mahanga, Fred Rwigema yari umusirikare nyakuri, w'intangarugero mu mikorere n'imyifatire, kandi yubahiriza amategeko. Ariko muri byose yahozaga u Rwanda ku mutima, adahwema kuvuga ko kubohora u Rwanda ari ngombwa. Ari inshingano. Fred Rwisa Rwigema yaranzwe n'ubupfura n'ubuhanga kuba umunyakuri areba kure azi kwihangana yubahaga bose yakundaga umuco wa Kinyarwanda n'imikino yabaye urugero rwo kwitanga no gukunda igihugu bihebuje. Naho urwego rw'Imena tuhasanga umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa arewe waje kwitwa Charles Lewo Pierre yavukiye Nyanza mu karere ka Nyanza mu ntara y'Amajyepfo muri Werurwe mwaka w'1911. Kuri 15 Ukwakira mu mwaka w'1933 yashakanye na Nyiramakumari batana mu mwaka w'1940. Nyuma ku itariki ya 18 Mutarama mu mwaka w'1942 ashakana na Uzari ya Gicanda nibigeze babyarana. Umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa yaharaniye guteza imbere imibereho y'Abanyarwanda n'ubwigenge bw'u Rwanda. Rudahigwa yaranzwe no kurwanya akarengane mu butabera abigaragariza mu rukiko rw'umwami no mu mirimo ya buri munsi. Rudahigwa yitaye cyane ku bujujuke bw'Abanyarwanda. Indi ntwari ni Michel Rwagasana wavukiye mu karere ka Ruhango mu ntara y'Amajyepfo hari mu mwaka w'1927. Mu mwaka w'1956 yashakanye na Suzana Nzayire babyarana abana batatu. Hagati mu mwaka w'1955 no mu mwaka w'1955 yize muri Groupe Scolaire ya Strida ahakura impamyabumenyi mu by'ubutegetsi. Michel Rwagasana yakoze imirimo inyuranye yose yerekanaga ko yagirirwaga icyizere kubera ubunyangamugayo no guharanira ubumwe ubwigenge bw'u Rwanda no kurwanya amacakubiri. Indi ntwari ni Uwiringiyimana Agata wavukiye mu karere ka Gisagara mu ntara y'Amajyepfo kuwa 26 Kamena mu mwaka w'1953. Yabaye minisitiri w'intebe wa mbere w'umugore kuva ku wa 17 Nyakanga mu mwaka w'1993 kugeza kuri 7 Mata mu mwaka w'1994.
mu gihe cya Jenoside yishwe n'abari ingabo z'igihugu. Uwiringiye Imana hagati yagize umutima wa kigabo arwanya karengane. Yongeye kugaragaza ubwitange bwe buhebuje mu gihe cya Jenoside, akomeza iby'ubuyobozi agerageza kugarura ituze mu gihugu cyari kigabijwe n'abicanyi. Abandi harimo abanyeshuri b'Inyange ndetse n'abandi bagiye batandukanye. Ni naho dusubiye ikiganiro cyacu cy'uyu munsi. Dukomeje kubifuriza kugira umunsi mwiza w'intwari. Naho nge ndakize Imana ibi. Iyi ni Sibo TV. Mwakoze kubana natwe. Thank you.